Nzabivuga kugeza igihe leta y'u Rwanda izumvira yuko ari ngombwa gufasha Rayon. Mbisubiyemo, Rayon irakennye, Rayon ifite ibibazo by'amafaranga. Uzandakarira yanjye, ntabwo ndahangaha ngo mbwire umuntu amagambo yoroshye uburemere bimwe. Rero nzambwira ngo Oya, kuko bagira ngo amikoro ari uvuga ko make. Amikoro ari make. Oh, sinzabivuga. Rayon Sport irakennye, yabwije ukuri yazamu. Mujye mureka kwizigira kugira ngo aya makipe yombi kandi abareyo bajye banyumva ko ndi kubivuga Ayo ku ayo neza ni yabo. amakuru uba ugiye kuduha. Mbafasha ikintu batazi. Mvuga ukuri kw'ibibazo biri muri Rayon kugira ngo leta iyifashe ibone amafaranga. Rayon ifite ibibazo bya mikoro, abantu ntibashaka kubyemera. Reba Muhire Keve, n'ubu ntarasinya. Umuntu arabivuga mugashaka kubica ku ruhande, mukicara gusa mukabigira urwenya, ngo oya, ngo ntabwo dukennye, ngo ntabwo, ngo umuntu ngo afite nka fana bangana gute ngo akennye, ngo utwite abakene, ngo wowe ufite iki? Ngeze ndinda ikipe. Rayon Sport ifite ibibazo. Rayon Sport yabwiye Azamu iti: "Azamu, uku tureba uku, ikintu twagufasha Ni itike y'indege. No, amatike ni yahenda." Bayakura he? Bati: "Ikintu twagukorera, dufite hoteli hano mu Rwanda, twanegosiya bakagukubita ibyumba ukaryama, tukanakugaburira pe iyo minsi 2." Twe tuzakwitaho uri Nyarugenge. Azamu ngwira leta ntabwo mwakwishyura Rwanda abantu 30 arena retour kweli. Rayon Sport ibaza Azamu, ibaza Rwanda Rwanda. ati: "Indege kuva Tanzania arena retour, abantu 30 arena retour nangahe?" 618. Barayibarira. Batuye baravuga ati: 18. "Mushaka ibihumbi nka 18 by'amadolari." Rayon Sport ati: "Miliyoni 20 n'izindi." Rayon Sport ati: "Amafaranga se twayakura he?" Ati: "Ntayari pe." Ati: "Ntayo." Ati: "Nimutubabarira." Azamu bakaresa ati: "Ngaho mwitegere mujye gukina nayo." Rayon Sport ibwira Azamu ati: "Ariko twabonye mwaguze umukinnyi muri Belouizdad w'umumediyateri." Ati: "Kandi musanganywe n'undi mukinnyi ukina kuri gatandatu w'umuhanga cyane witwa Bangala." Ati: "Abo ni abakinnyi babiri mufite ku mwanya umwe." Ati: "Se umukinnyi w'umunyagana mufite witwa James Akominko w'imyaka 29, kweri murabona muzamukoresha?" Azamu ati: "Pff, ntabwo ari cyane, ntabwo Si tuzamukoresha cyane. cyane." Mwamutwitirije se? Ati: "Bitatu tumuhemba." Barangije, Azamu irongera baza Rayon Sport, Axel ati: Bitatu. "Kubatiza umukinnyi ntabwo ari ikibazo. Twabaye inshuti, twemeranyije gukina friendly game, twese twambara ubururu n'umweru, ni byiza." Ati: "Rero turamubaha muzamuhembe." Rayon Sport ibaza amafaranga, babwataye ngo bitatu by'amadolari. Rayon Sport ati: "Aha data, nta mafaranga twabona, 3000 pe." Bakarese bazamata gusaba abantu mubuze tike y'indege, mutiriye umukinnyi, ngiye kumubaha. Nurese bitatu ntabwo mwamuhemba bitatu kuko rwego komanda miliyoni 4 se, miliyoni 4 ze buri kwezi James twayakura he? Akaminko. Bata: "Amafaranga ntayo dufite." Umunyagana. Rayon Sport ngo barayibaza bati: Wakora "Ntabwo iki?" mwayabona?" Ati: "Mwabona nkangahe?" Reyiti tuzaganire mwaje. Ati: "Ariko twebwe ntabwo twarenze inoti y'1000 cy'amadolari ku kwezi." Ati: "Nicyo kintu gikomeye twatanga." Ubu niba zaba izabasonereka bati: "Ngaho tuzajya tumwihembera," niba izaba bati: "Mujye mu 1000 tumwoherereze bibiri." Rayon Sport muri iki gifite crisis y'amafaranga pe, arimo biragaragara ko harimo ikibazo.